niturangiza twohereze amafaranga, twohereze kuri simukadi amafaranga ari buze kuba yavaho, twemezeho. Turategereza. Hano baratubwiye ati shyiramo amafaranga. Hano ni 13 twahisemo ko turi buze kuba twayoherezaho. 13 uri buze kuba wakanda uyandikeho 13 ko ariyo tugiye kuba twatarasifayaho. Ariko yanditse neza, nurangiza wemeze. Aha ngaha twari twiyongeyeho umubare, nurangiza urahita wemeza. 13 niyo tugiye kuba twashyiraho. Urabona uwakiriye amafaranga bamwita Pacifique Kwizera. Urabibona bamwita Pacifique Kwizera. Ngaya tugiye kuba twamwohereza, tujye dushyiramo hano umubare w'ibanga. Hano uraza uzirebe 079 25 23 73 455. Ngizi hano kankoreshe kamera asige mubashe kuba mwabibona. Kankupe nkoreshe kamera mubashe kuba mwazibona. Tugiye kuba twabitsaho amafaranga. Tugiye kuba twabitsaho amafaranga. Ngizi hano. Icyo turakora turahita duhitamo uko ya mibare biba bimeze kuyoherezaho. Hano turi buze hano dukande akanyenyeri 182 akanyenyeri 1 hahita hazaho iyi nimero. Urabona yuko nimero ngiyi hano hasi duhise dushyiraho urwego. Niturangiza twohereze amafaranga, twohereze kuri simukadi amafaranga ari buze kuba yavaho, twemezeho. Turategereza. Hano baratubwiye ati shyiramo amafaranga. Hano ni 13 twahisemo ko turi buze kuba twayoherezaho. 13 uri buze kuba wakanda uyandikeho 13 ko ariyo tugiye kuba twatarasifayaho. Ariko yanditse neza, nurangiza wemeze. Aha ngaha twari twiyongeyeho umubare, nurangiza urahita wemeza. 13 niyo tugiye kuba twashyiraho. Urabona uwakiriye amafaranga bamwita Pacifique Kwizera. Urabibona bamwita Pacifique Kwizera. Ngaya tugiye kuba twamwohereza, tujye dushyiramo hano umubare w'ibanga. Tuhita tuwushyiramo. Urahita ushyiramo umubare w'ibanga. Mwibutsa niba uri mushyashya ukaba ugeze ku munota, wibuke gukanda subscribe. Numara kuwushyiramo aha ngaha, icyo urakora urahita wemeza. Amafaranga arahita agenda. Urabona hano bazatubwira ati wohereje amafaranga kuri ino nimero using ayo usigaranye. Urabona yuko SMS hise igenda. Tayare ibingibi birabaye. Tugiye kuba twajya ahangaha twareba yuko amafaranga yacu kuri account yagezeho. Turakanda muri OSPA. Turakanda muri OSPA. Tuze hano turebe kuri account yacu. Turebe muri account yacu ya OSPA. Turebe ko amafaranga bahise batarasifeya. Kurikira witonze. Kurikira witonze. Tugiye kuba twaza dukanda hano handitse invest. Aha hasi hari ahantu handitse invest. Urabasabwa kwakanda aha hasi. Gake handitse invest. Urahita uhakanda. Imba nagaragaje uburyo ki nyine kugira ngo mubibone mwese. Uraza uhita uhakanda.
urazita uhakanda. Urabona hano dutungukiye muri za product zigiye zitandukanye. Izi ngizi ni iziriho, izi ngizi bari kuzigura ibiciro hano baba babigabanuye, iyo zigiye kurangira nyine bagiye kuzigura zikuzira 100%. Hano ibiciro barabigabanura bakabikubita hasi, mukagura vuba nyine byarageza mukaba bahita bakuraho izi product iyo bamaze kuzigura zikuzira 100%, bahita bazikura. Ubwo rero abantu bari kugura mwino minota nyine urabona ko bari kwibara giye kurangira. Abangaba bari mu mahirwe, ni bonus baba bahaye kubera baba bagiye kuzikuraho. Ubu utarayiguze abahombye. Izi ni iz'umwaka, izo ukwezi ni izi ngizi nazo urabona ko bazikabanuye. Nawe ufite amafaranga ushobora kuba watuguramwe imwe mwizi ngizi bitewe nayo watarasifiya ariho. Arimanze tugiye twajya kureba kuri account yacu turebe ko yagezeho. Hano turahita tuza dukanda hano hasi handitse aha hasi mwa hano mu nguni tuza dukanda hano mu nguni kwa kano gafoto kariho, nurangiza wemezeho hano handitse nurangiza urabona yuko amafaranga yacu hano urabona yuko bahita bayashyiraho ako kanya tayari. Urabona yuko amafaranga hano bahita bayashyiraho. Urabona yuko ntago batinda ntago batubeshye, mu minota mike tubikoze urabona amafaranga yacu bahise bayashyiraho. Urabibona yuko amafaranga yacu bahise bayashyira. Tugiye kuba twagura noneho igicuruzwa kubera yuko gihorana n'amafaranga dufite angagure, kubera yuko urabona dufunguye account yacu neza. Tugiye kuba twaza hano tube twagura igicuruzwa ahangaha handitse home. Twebwe turagurira hano hari home, nago turi ngombwa ngo twinjiremo hano ahubwo turi bize kwita twinjira ahangaha handitse home, kuko niho ibicuruzwa by'abantu bashyashya biri bafite amafaranga agiye atandukanye. Hano turaza duhite turebamo igicuruzwa cy'amafaranga yacu. Igicuruzwa cy'amafaranga yacu na iki ngiki tugiye kuba twagura cinjiza ya mafaranga naberetse muri ya video ibanziriza iyi ngiyi. Turaza duhite dugikandaho, dukanda hano handitse view. Nurageza kugikandaho hano urahita ubona uko kizajya kikwinjiriza amafaranga ku munsi. Nurangiza kuba wakanda urahita dukanda hano handitse hano number or hano handitse dukanda hano hasi handitse caption. Dukanda hano handitse caption, select caption. Nurangiza uyikandeho, urahita uyikandaho. Nurangiza tukanda hano handitse select caption wemezeho. Nurangiza hano hasi handitse recharge. Aha no kugura nyine bigaragara yuko ugiye kuba wagura. Aha ngaho uhita ukanda hano kuko tugiye kugurira 13. Nurangiza uzamure urebe uko hano amabwiriza uko bimeze, uko amafaranga yawe azajya yinjira. Nawe reka mu bonus barayiguha, ndabereka uburyo kibaza kuyiguha. Urandikira uwaguhaye link, uwakwinjijemo hasigaye aguhe nimero ya manager, umwandikire wowe nyirizina wafunguye iyi account. Nzabereka uko naho ko muzajya mubigenza. Hano uribuze guhita uza ukande hano handitse join. Urahita ukanda hano handitse join. Nurangiza ugure turebe kadukandeho kurikira. Nurangiza tukanda hano handitse confirm. Urabona yuko bibaye success. Urabona yuko tumaze kuba twagura product yacu. Urabona yuko bibaye success. Birakunze product yacu tubashije kuba twayigura. Urafata screenshot aha hantu please nujya ukora ibintu nk'ibi ngibi ujye ufata screenshot. Aho nagiye fata screenshot kubera yuko ayo mafoto umuntu uri kugufasha gufungura ari buze kuba yayagenderaho kugira ngo abashe kuba yagukurikiranira tayari. Hano uri buze kuba wakora okay. Hano tumaze kuba twagura igicuruzwa cyacu cyambere. Urabona ahantu bahita batuzana. Iyi ni my product tuguze. Ubwo ahangaha buri munsi tuzayatuza amafaranga saa 7 z'ijoro niho bashyiraho. Buri munsi tuzayatuza dukanda hano handitse erini. Uri kubibona hano tuzayatuza dukanda. Urabona ko igicuruzwa cyacu tubashije kuba twakigura. Hano tuzayatuza dukandeho erini. Icyo urakora unagarura inyuma. Numara kugarura inyuma urahita uze hano handitse hano hasi hari agafoto hano hasi amwanga mu nguni. Uhakande urebe uko bimeze. Urabona ko twaguze uko gahunda imeze. Ubutaha noneho nzabereka uko wahita ugura ufungura account yo kuzajya uhita ubikurizaho. Ahangaha tuzahita dukora iyi account, tuzahita tuyikora tunyuze ahangaha niho tuzahita tunyura hasi handitse
aha handitse my bank account. Aha ngaha niho tuzahita dufungurira iyo banki yo kugira ngo tubashe kuba amafaranga yacu twayabikura akajya tugeraho. Aka account tuzahita tugafungura, uzahita ubona uko wahita ugafungura ngaka. Gusa buri munsi ubusabwa kuza ugakanda hano handitse invest, aha hasi aha handitse invest ugakandaho, warangiza gukandaho ukahita uza aha ngaha handitse kugira ngo wakire amafaranga ya buri munsi, ugahita ukanda hano handitse hold PS aha hejuru, ugahita uhakanda, warangiza ugahita ukandaho, warangiza ugahita usanga amafaranga yawe hano ahantu yiromaritse. Ushobora kugura product nyinshi cyane, nubona aya mbere abikwiye kugezeho uzahita unagura n'izindi product nyinshi cyane, ku buryo aha ngaho uzajya usanga akagataburo hano kuzuye. Aha akagataburo kajya usanga akagataburo karuzuye, kugenda ukora erini ya buri munsi amafaranga ugenda uyakira akugeraho. Naho butaha mu yindi video, niba ugeze ku munota urebe ko akanze subscribe wafunguye akazogera, unasharing iyi video ku bandi bantu nabo batangirana umwaka no gukorera amafaranga. Ubutaha tuzongera turebe izindi product wagura. Urabona hano hari izindi product z'ibihumbi 60, gusa uyafite wahita wigurira ingi 60 urimo urayibona. Aha ngaha urimo urayibona neza cyane, urimo urayibona urimo urayibona. Iyi nayo wahita uyigura ugaselectinga kabusheni, warangiza ukaba wakora recharge, warangiza ugahita joininga, warangiza ukahita wakofirima, ukaba wahita uyigura. Gusa iyo waguze iya mbere biba byanze, nta kindi wakongera ugakora aho kwita uza ukajya ugura unyuze ahanditse invest, ukagura izi ngizi usangamo aha ngaha. Ndabakunda, mukomeze kugira ibihe byiza, Imana ibarinde, naho butaha mu yindi video. Ciao ciao, turi kumwe.